Kuri isi dutuye hari ibintu byinshi byagiye bihinduka. Ibintu byinshi byarahindutse cyane aho siyanse na tekinoloji zitereye imbere. Uzumva ibihugu byinshi bikubwira ngo iterambere ryabyo ribikesha siyanse na tekinoloji. Ese iyo siyanse tuvuga ni iki? Twiga mu ishuri uzumva abanyeshuri bamwe biga ibyo bita siyanse, abandi nabo bakiga tekinoloji. Ese siyanse ni iki? Siyanse rero ikubiyemo amasomo ane ariyo mathematics cyangwa se imibare, chimie cyangwa se chemistry cyangwa se ubutabire mu Kinyarwanda, biology cyangwa se biology cyangwa se ibinyabuzima, isomo ry'ibinyabuzima, tukongeraho kandi na physics cyangwa se ubugenge. Ayo masomo uko ari ane niyo agize siyanse. Uyu munsi rero turarebera hamwe akamaro ka chimie cyangwa se chemistry, imwe mu masomo rya siyanse. Turareba ngo ese iri somo ni irihe terambere ryazanye, ryagize uruhe ruhare mu iterambere ry'isi. Muri kumwe na Habimana Valens. Technology. Turebye rero shimi ni ubuzima bwacu tubamo buri munsi kandi igize ubuzima bwacu tubamo buri munsi. Muri shimi tubasha kumenya ngo ni ibiki biri kuba, ni ibiki bihindagurika, ibidukikije bigizwe n'iki. Atari ukubibona gusa bihagaze ahubwo se ni igiki kibigize, gihuza gute, bihindagurika gute. Kumenya shimi bituma tumenya ngo ese aya mazi kuki yatemba, niyihe mpamvu iriya misozi turi kubona yo iguma aho iri ntitembe, ibitaka ntibitembe, niyihe mpamvu ikintu gikomeye giterekana, niyihe mpamvu gikomeye, kuki isu giterekana cyo ntigitembe kandi amazi agatemba. Muri shimi tubasha kumenya ese niyihe mpamvu umwuka ugenda cyane wihuta ariko amazi akagenda gakeya ugereranyije n'umwuka. Tubasha kumenya tutese niyihe mpamvu dufite umukororombya mu kirere. Ibi byose rero bihindagurika twamaze imyaka myinshi tubana nabyo tubibona bihinduka ariko tutazi uko bimeze, nibyo tugomba kwiga shimi kugira ngo tumenye bigenda gute kugira ngo ikintu gihinduke ikindi, bigenda gute kugira ngo ikintu kigira ibara runaka, bigenda gute kugira ngo ikintu gise umutuku, ikindi ari umukara, ikindi ari umuhondo bifite amabara atandukanye, bigenda gute kugira ngo uvange ibintu bihindure ibara, bigenda gute kugira ngo dutare umutobe wacu uhinduke inzoga. Ni ibiki biba byabaye kugira ngo ibintu bihinduke bihindure ibara? Dutangiraho twabonye uko ibintu byose bigizwe n'utuntu bita atome, ari utuntu dutoya cyane tutagaragara n'amaso kandi ko twiteranyiteranya tukiterateranya tukabyara umubare w'amamiliyari n'amamiliyari, utwo tuntu tukabasha gukora ikintu tubona. Nk'uko amatafari yubatse inzu, niko na za atomi nazo ntoya tutabasha kubona zitondeka zikitondeka kugeza igihe tugize gute tuzibonye. Ibintu byose rero bigizwe na za atomi. Ngiye ngizwe na atome, umuntu yinkigizwe na za atome, ibitaka bigizwe na za atome, amazi agizwe na za atome, ibintu byose ibiboneka n'ibitaboneka bigizwe na za atome. Iyo mvuze ibitaboneka mba ndi kuvuga za virusi, za bakteri tubasha kurebesha mu byuma bihambaye, ariko nazo zigizwe na atome. Akamaro rero ka shimi mu buzima busanzwe tukabona mu buryo butandukanye. Ahambere dushaka kukabona ni mu bikoresho dukoresha bigizwe n'ibyuma, ari ibyuma bikozwe muri shimi, ari ibi plastike dukoresha. Murabona nk'ibi bikorete rwose bitwara bya binyobwa ntavuze ubu ngubu rwose murabibona, ntago niriwe mvuga icyo ibi bintu bitwara, abantu benshi murabizi ntaza no kubicisha cyane. Ari plastike bottle dutwaramo amazi, izo dutwaramo amaji n'ibindi bikoresho byinshi bitandukanye buriya byakozwe hifashishijwe ubuhanga bwa chemistry cyangwa se shimi. Shimi kandi tuyifashisha mu buhinzi n'ubworozi. Ibyo bita fertilizers cyangwa se ifumbire mvaruganda murabizi rwose ko tuzikoresha zikatuma umusaruro wiyongera, zitabayeho ntabwo mpamya yuko muri iki gihe abatuye isi twabona ibidutunga kubera ubwiyongere bwabo. Shimi kandi tuyifashisha mu kurwanya udukoko, ibyo bita pesticide. Hari ibintu dukora bita pesticide bikoze muri shimi kandi ibyo bintu birwanya udukoko dutandukanye twangiza imyaka. Murabizi za nkonkwa n'utundi dukoko twangiza amakawa ndetse n'ibindi biribwa, twifashisha imiti kugira ngo ibyo bihingwa cyangwa se ibiribwa bitangire. Murabizi imibu ukuntu itera abantu malaria, twifashisha imiti ikoze muri shimi mu kurwanya imibu, yaba twatuma umucomeka ku mashanyarazi cyangwa se bya bindi mutera mu nzu kugira ngo murwanye imibu, ibyo byose bikoze muri shimi.
Kimikali tuyifashisha mu gukora cleaning cyangwa se mu gutuma ahantu turi hasa neza cyangwa se mu kuhavana umwanda. Ya umwanda ushingiye kuri za microorganism zishobora kwangiza umuntu cyangwa se bacteria n'amavirus. Murabizi nk'ubu turi mu gihe cya COVID turimo dukoresha imiti itandukanye tushyira ku ntoki kugira ngo iyo virus tuyirwanye tuyice aho yagiye kuri surface cyangwa se ahantu yafashe. Shimi rero amasabune akoze muri shimi. Produits zose dukoresha mu gukora amasuku zikoze muri shimi. Murumva ko shimi ari ingenzi cyane. Shimi kandi ikoreshwa mu gukora imyenda. Imyenda imwe imyinshi yidakozwe na polymers cyangwa se polymerization bongeramo chemicals kugira ngo igire impumuro nziza cyangwa se ise neza. Cyangwa se bagashyiramo chemicals kugira ngo bahibara runaka kugira ngo amabara agende atanduka. Shimi yifashishwa mu gukora inkweto, mu gukora imifaso. Nk'iyi 2,4-D nitrotoluene, propylene oxide na dimethylformamide zifashishwa mu gukora imifaso n'inkweto. Murabona ko shimi ari ingenzi cyane. Shimi kandi tuyifashisha mu kubika ibintu. Ibiribwa bitandukanye cyangwa se mu gutera ku biribwa kugira ngo bitaza kwangirika. Ibyo twakwita nka preservative. Nka preservation y'ibintu. Shimi rero ikuraho amabakteri, amayiste n'amafanga. Iyo ushyizeho shimi atuma izo bakteri na yiste na fanga zitataka bya bintu bityo bikabasha kumara igihe kirekire. Shimi tuyishyira mu ma juice. Ibi chemical product tuzishyira mu ma juice, tuzishyira mu nzoga kugira ngo ibintu bimara igihe kirekire birinde kwangirika. Murumva ko shimi muri iterambere rwose yari ingenzi. Shimi kandi tuyikoresha rwose nk'abagore murabizi mudusayidira sura. Hari abavuga ngo nudusayidira sura turi atuntu mu bagore basigaho ku munwa bita ngo ni makeup, imisatsi n'ibindi bintu byose. Ibyo bintu byose abagore bakoresha kugira ngo barusheho gusa neza bikoze muri shimi. Murabizi neza ko hari abantu kugeza ubu ngubu rwose aramutsa ko iho makeup cyangwa atisize makeup ushaka kumyobora. Ibyo byose bikozwe muri shimi. Amavuta twisiga akoze muri shimi. Paints cyangwa se amarangi atandukanye dusiga ku nzu ku byapa kugira ngo ibintu bise neza bikoze muri shimi. Utirenganyije na biriya mihanda ya kaburimbo, iterambere ryose dufite ubu ngubu rishingiye kuki? Ku buhanga bwa shimi. Pharmaceuticals, shimi tuyikoresha dukora imiti. Mwibaze namwe mwitegereze imiti ntayiriho. Mwibaze tubaho muri iyi si itagira imiti. Idafite ibinini urwara umutwe ukabura ibinini. Urwara malaria ukabura ibinini n'ibindi. Shimi kandi tuyikoresha turinganiza urubyaro. Ibyo bita contraceptive pills. Kugira ngo tubyare abana dushoboye kurera. Twifashisha ibinini biringaniza urubyaro. Shimi kandi ituma rwose abagabo ndetse n'abagore babasha gukora akazi neza mu buriri. Hari ibinini bita Viagra n'ibindi bifasha abagore kugira ubushake bwo gukora aka kazi kandi mugoroba abagabo n'abagore bakora. Ibyo ngibyo nabyo hari ngo nyinshi byubatse. Ibyo nabyo biba bikoze mu ki? Mu buhanga bwa shimi. Shimi kandi yifashishwa mu gukora ibintu bitandukanye, amasahane n'ibindi bikoresho dukoresha mu rugo. Twifashisha shimi kandi mu gukora ibi bintu bijyanye na n'amatara. Amatara ya quartz, gallium, cerium na terbium. Ayo ngayo akoramo shimi. Shimi kandi yifashishwa mu gukora smartphone. Aho chemicals nka tetraethylene glycol, dimethyl ether, nitrene glycol, dimethyl ether zifashishwa mu ma smartphone. Murumva rero ko shimi ari ingenzi cyane. Shimi kandi yifashishwa mu gukora amapine y'imodoka muri transport. Murabizi ko imodoka zitwara abantu benshi, aho naho shimi irifashishwa.